Yego. Turamubaza tuti se Perezida Kagame aba hehe? Umukobwa aramubwira ati njye uwo muntu njya mwumva bamuvuga. Yenda avuga ni ubwa mbere numvishije uwo muntu. Arongera adusubiriramo amazina. Atubwira ko kwa Perezida atubwira ko turamutse tugezeyo mbega twabona imibereho nkanjye nabona uko niga ajya mbona amakayi n'amakaramu noneho ariko we aba yakomeje ku bintu by'umugabane cyane aravuga ati burya wanagezeyo yakubonera uburyo wa mugabo aza kubwira wa mudamu aramubwira ati njyewe ndashaka ko uyu mwana tumurye abwira umugore hanyuma barababwira bati se uyu mwana noneho tumubahe ko tubonye mu muzi abadamu barababwira ati umwe aravuga yari umudamu ukuze avuga ati njyewe uwanjye naramujugunye namutaye mu gihuru pe undi nawe aravuga ati nanjye umwana yarananiye nabuze umuntu wamumekera nabuze n'umuntu wamuntwaza nanjye mbura umuntu nduhura ngo murama n'uwa rubanda aragenda wakandagiraga ku mukeka ugateberamo mukeka ukongera ukitereka neza ku buryo utamenya ko hasi umukeka harimo ikinogo hanyuma rero aho ngaho twarakase njyewe na wa mwana turiruka ariko tukigera hanze mu mbuga nduhura n'umwe muri ba bagabo bari badushoreye azanya amakoma afite n'umuhoro undi nawe afite icyuma bavuga ko ari uburozi bwe naraza bamaye hanyuma bigeze nyuma rero bari bakibufite mu gikombe ahita hagera uwo mwanya hanyuma baje kubifata barabijyana nyine babinaga muri toyi bucya mu gitondo toyi yose yaridutse yaguyemo hanyuma nyine umuryango bakunze bazabona icyo twongeye kubasuza mu izina rya Yesu Kristo turifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe mugubwe neza aho muri hose kandi Imana ikomeze kubarinda no kubagira neza turi mu ntangiriro z'umwa ko ndi kubona umuntu ari kundeba nabi kuri kundeba na yes turi mu ntangiriro z'umwaka turashima Imana ko ikomeje kuturinda kandi ikomeje no kuduhereza abantu b'Imana kugira ngo tuganire nagiye menya neza ko ubuhamya ibiganiro tugenda tugira bigenda bifasha abantu benshi ku buryo hari abantu bisubizamo intege kandi n'abantu bafata ibyemezo bizima bajya kugarukira umwami kubera ubuhamya bagiye bumva niyo mpamvu uyu munsi none twabazaniye umubyeyi mwiza cyane murabona ko ari umubyeyi mwiza usa neza wambaye neza wikwije ufite agasatsi keza kari ku murongo wambaye agasaha keza sibyo ko ari buze gukansigira kari agasaha n'akabasirimu nkanjye urumva yese reka tumwakira dusuhuze hanyuma anatwibwire mu izina rya Yesu muraho muraho yesu ashimwe cyane ahimbazwe umeze ute ndaho urumva umeze neza ahantu hose imbere n'inyuma cyangwa ni kwa kundi bajya bavuga ngo makuru ngo nayiki gihe urebeye inyuma aturebeye inyuma urebeye inyuma ni sawa n'imbere se bimeze bite twabimenya neza ako watubimenya kameme ngari cyane imbere ni sawa gakeye ntago biruzura neza mu isi ntago ibintu bijye byuzura n'ubundi hanyuma se amazina witwa nde nitwa Mugwaneza Sandrine nanjye nitwa Ntaganzwa Plaisir hari umuntu wari wabona kuva wavuga witwa Plaisir se bangahera za Nyagatare harababayo ndakeka bahari tugwaye ikaze rero kuri zabone nshya kandi Imana ikugire neza yego Sandrine mu rugo ni hehe mu rugo muri Nyagatare aho nkomoka ni Gatsibo yego uva ngo mu rugo ni Nyagatare ariko ugakomoka Gatsibo niho mvuka Umurenge wa Rwimboga Akagari ka Nyamatete yego hanyuma uri umudamu uracyari umukobwa bimeze bite umumama ufite abana batatu yes turakwishimiye cyane kandi dushimiye cyane n'umugabo witwa Prince Robert watuzaniye umukozi w'Imana Imana nawe imuha umugisha mwinshi hanyuma kuri kamera ndi kumwe na Thierry Jabo
naye mpamvu tugiye gutangira dusenga Imana kugira ngo Imana izibane natwe tuvugire Imana. Ariko mbere yuko dusenga nari nibagiye kukubaza uburezwa muri itorero. Mbarezwa mu itorero rya ADEPR. ADEPR. Umukristo. Ndumukristo. Umudiakoni? Oya. Umuririmbyi? Mu itorero. Nturi n'umuririmbyi? Habe no kumenya amasengesho. Amasengesho biringaniye bitari cyane. Ntago birimo neza. Aha, ndeka dutangire dusenga Imana rero Imana izibane natwe, hanyuma ikiganiro tugiye kugira kizafasha abazadukurikira bose, cyane ko iminota turi buze kumara atari mikeya ku buryo umuntu yayipfusha ubusa akurikiye ibintu bidafite umumaro. Niyo mpamvu dusaba ngo umwuka w'Imana aze kutuyobora kugira ngo byose bize kugenda neza. Reka twakire Prince Robert adusengere Imana kugira ngo bize kugenda neza cyane. Mana turagushimye, tugushimiye ko waremye umunsi nawo ngo tuwishimiremo. Izina rya ntabwo icyubahiro. Dushoje rya jambo wavuze ngo abantu babiri cyangwa batatu bateranye kibahuje ari ukuvuga ijambo ryawe ngo nawe uri mu ijuru umanuka ukabana nabo. Aka kanya ka none tukweretse iki kiganiro tugiye gukora, reka kibe ikiganiro cy'umumaro ku buzima bw'abacyumva, ndetse n'abagiye kugitambutsa nabo kibagirira umumaro. Twizeye ko umwuka wera aganza kuri twebwe ari abacyumva n'abagiye kukikora. Ubuntu bwawe n'imbabazi zawe arizo zikomeza kugitwikira. Ugirire neza buri wese. Dusenze twizeye ko ubuntu n'imbabazi zawe arizo zikomeza kubana natwe mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze. Hanyuma Sandri, ndagira ngo tuganirize rero. Njye wagize amahirwe yo kubanza kumva ubuhamya bwawe. Ni umugisha ukomeye cyane kuba ujye kuganiriza abantu. Noneho n'umwuka wera w'Imana akaza kugushyigikira. Ndumva nifuza ko duhera ubuhamya bwawe ku mavuko yawe. Ku wavutse. Murakoze. Naravutse nsanga data ariho na mama ariho. Hanyuma tubaho ngeze mu myaka ibiri, mama afatwa n'uburwayi, ararwara igihe kinini kinini cyane, kirekire nk'amezi arenga nk'atandatu. Mama ntiyagira amahirwe yo gukira. Yararwaye icyo gihe bavuga ko bari baramwangije, ko n'ubundi yaguye aho bari baragiye kumuvuriza. Baramujyanye mu Kinyarwanda. Baramujyanye mu Kinyarwanda ntiyagira amahirwe yo gukira. Hanyuma nyuma yaho data yaje, twaje kubaho mu buzima bugoranye. Data aza gushaka undi mudamu. Undi mudamu hamugejeje mugenzi we n'ubundi wari warangije mama. Aza kumubwira ko yamusaba ko wari wararoze mama wawe. Kwangiza ubwo ni ukuroga, ubanza ari terime mujye mukoresha. Hanyuma aza kumusaba ko n'ubundi nanjye banyica kugira ngo azagumane imitungo, cyangwa se wenda ko ninkura abona ko nimara gukura wenda nazamubangamira ku mitungo. Biba ngombwa ko rero amubwira ati se tuzabigenza gute. Aramubwira ngo njyewe nyemerera nyine nkwere kuko tuzabigenza. Aragenda muzanira uburozi bita intaraza. Hanyuma uburozi bita intaraza buhagejeje barabusya babushyira mu gikoma. Bubitse urusyo, ngira ngo urusyo ushobora kuba ruzi. Yego. Hanyuma babushyize mu gikoma neza, barabuma bamaze kubuma. Ako kanya ariko data barahageze. Yahageze baramwikanga nyine, barazingazinga byari biri muri mbaraje y'icyatsi. Barazinga, bamaze kuzingazinga arababaza ati se ko mumbonye mukazinga ibintu muzinze ni ibiki. Barahakana nyine, baterera hejuru. Hanyuma arabahatanga igikoma, nabo nibakinywe igikoma banga kukinywa. Baza kurwanira aho ngaho, umuryango usa nkaho urura, umusozi wose urahurura. Hanyuma ngo niho bavugiye amateka, bavuga ko ari uburozi bw'intaraza bamaye. Hanyuma bigeze nyuma rero utaraburya. Yego. Bari bakibufite mu gikombe, ahita hagera uwo mwanya. Hanyuma baje kubifata barabijyana nyine, babinaga muri toyi. Bucya mu gitondo toyi yose yaridutse yaguyemo. Hanyuma nyine umuryango bemeza yuko uwo mudamu bagomba kumusenda. Hanyuma abandi nabo bemeza ko bamusabira imbabazi, nawe aravuga ngo nagazongera. Hanyuma nyine berekana ko bamuhaye imbabazi. Hanyuma bukeye mu gitondo bamaze. Bari bakuroze.
nyine bo barayisobanuye impamvu muka data avuga ko umudamu ari we wamushutse abari naha hera asaba imbabazi avuga ko atazongera hanyuma rero nubundi bamwe bemeza kumuha imbabazi abandi bemeza kuzimwima ariko nyine bemeza kumuha imbabazi abari bo baba benshi yego hanyuma rero hashize iminsi nubundi haza gusa nkaho hateye intambara turahunga wende utararenga aho ngaho intaraza uburozi bwitwa intaraza n'uburozi bumeze gute bavuga ko ari uburozi bukaze iyo umuntu abuguhaye nago urwara igihe kinini intaraza ubwo ni bwa ubwo ni nk'arwa ngo uburozi butarara nako butakuraza yego hanyuma twarahunze tugeze ahantu bita kuri ruhurure iri muri rukara dusanga ruhurura yuzuye ruhurura yuzuye aho ngaho baravuga ngo abantu badafite ubwoba nibambuke n'amaguru bashakisha amaguru nyine uko amazi yaba yarengeye ibiti ugapimanya n'umuhanda wowe udafite ubwoba ukambukiraho ugendesha ibirenge mu mazi hanyuma rero mukadata ariyemeza baravuga ngo none aho abafite ubwoba mujye guca mu mazi hagira umuntu uje wafata akaboko abambutse mugere hakurya mukadata aravuga ngo nagafite ubwoba kubera ko hari n'abandi bari barimo bagenda nawe akurikira abandi amfata ukuboko amaze kumfata ukuboko yaragiye ageze hagati mu kiraro arandekuza ngo muri ruhurura ruhurura irantwara ariko wa mugabo uhagaze mu mazi wambutse abantu abandi baravuga ati ariko twumvishe ikintu kiguye mu mazi barabazanya bati se na muntu wikoreye ikideyi cyangwa wikoreye ibisafuriya ko twumvishe ibintu biguye mu mazi na muntu ufite ibintu bimucitse hanyuma baravuga bati ntawe mukadata nawe araceceka cicika mu bandi kandi abizi ko atakimfasha akaboko hanyuma rero wa mugabo mutima we yabaye nk'umuntu usa nk'umuntu utuje ahagarara mu mazi abo yambutse agasa nk'ubaretse gake yaravuga ati nimwe muretse twumve icyo kintu icyo ari cyo hanyuma agiye kumva yumva ikintu kimukubise ku maguru afasha yumva afasha umuntu banzamuramo gucyo bangejeje hejuru baravuga ati uyu mwana turamuzi nuwo kwabitwaye iki hanyuma bamaze kuvuga ko ari uko abitwaye iki data yari imbere aza guhagarara na mukadata arahagarara nyine aramubaza ati se umwana ko wari umufashe ukuboko yagucitse gute aramubwira ati ntabwo nzi igihe yancikiye ibintu by'intambara barakomeje ubwo ni muri jenoside baragenda ni muri jenoside nk'icyenda kane muri jenoside hanyuma twaragenze urumva ko banyweye muri ruhurura burije nimbeho na munoma icyo kwifubika nta mupira nta kindi kintu mfite mwenda nambaye nuwo nguwo yego twaragenze renza guhura n'imbeho nyinshi mbona n'ubukonje bwishi uko abantu bagenda ari benshi n'ubundi mukadata yaje kundekura kuko data yacungaga igare ntabwo yari bumfata akaboko yaje kundekura rero uko abantu bagenda ari benshi nyine nguma ngenda mu bantu ariko intambwe y'umwana nza kugera igihe abantu nyine bararangira bari njye usigara inyuma sigara inyuma ahantu mu rutoki mu ishyamba naryamye aho ngaho muri urwo rutoki urenze rukara hanyuma muri urwo rutoki narumazemo iminsi iminsi wenda ntamenye ariko nahamaze igihe kuko nararyamaga nkazagera igihe cy'umwijima nkazagera igihe cy'umucyo bukongera bukira yego hanyuma rero ikintu nabonye cyanangaje kiruta ibindi inzara yaranyishe nyine ku buryo ntanabasha kubyuka ngo mbe natarabuka ngo wenze nimukire n'ahandi nagiye kubona mbona umubyara uraguye umubyara uguye amakoma asa nkaho anguye ku mutwe ndakanguka nakubwiye ko twari turenze rukara yego tutari twagera ku Kagera yego aho ngaho rero muri iryo shyamba umubyara umaze kugwa haguyeho igitoki kigwa gihiye amabere ya mbere cyangwa se ruseri rwa ngoma iyo mineke niyo yanunze iranunga igihe kinini ku buryo imineke yaje gushiraho ndakomeza njya n'ibindi bibisi hanyuma igitoki maje kugiherekeza nkigejeje hasi kuri twa twana tw'igitoki igitoki gishize nyine kirangiye imana ikoresha abantu baraza abagabo babiri baza basunika igare n'abagabo bahageze umwe aravuga ngo mbonye umwana undi ngo ari hehe baraza baranerura ko icyo gihe nabwo nari narabyimbye amaguru baranerura banshyira kuri rya gare bangendana muri iryo shyamba rinini tugenda urugendo runini urabona uko abantu bagenda mu ishyamba bagera igihe bakazajya bakambikana ngo baguma ngo bagendere rimwe hanyuma rero twaje kugera ku bantu bamwe tugenda tubacaho dutangira kugera mu bantu banze abantu banze baravuga ati uyu mwana turamuzi n'uwo mu gahinga kwabitwaye iki ahubwo si abo bantu bamubonye gute abo bagabo baravuga bati uyu mwana twamusanze mu rutoki aryamye natwe turamuzana hanyuma barababwira bati se uyu mwana noneho tumubahe ko tubonye mu muzi
abadamu barababwira ati umwe aravuga yari umudamu ukuze avuga ati njye wanje naramujugunye namutaye mu gihuru pe undi nawe aravuga ati nanje umwana yarananiye nabuze umuntu wamomekera nabuze n'umuntu wamunwaza nanje mbura umuntu nduhura ngo murama n'uwa rubanda nabagabo barakomeje rero barangendana barangendana bangirana ku Kagera baza kunyambutsa Kagera tugeze ku nyengero z'Akagera bahasanze umudamu mudamu ufite ibyo kurya harimo n'ibijumba n'ibishyimbo hanyuma baramubwira ati cyangwa mudamu we uyu mwana wadufashije ukamuduhera ibyo kurya mudamu aravuga ati nta kibazo none baranyereza ngo ningende nkarabe gucya kunyengero z'Akagera kunyengero z'Akagera natangiye gukaraba nagiye kubona mbona umudamu aramanutse amanutse mu mazi ajombye umutaka uko bamujomba umutaka imbere hakaba ariho nk'abana babiri inyuma hakari habariho nk'umwana umwe hanyuma amazi yose yo mu Kagera yari yabaye amaraso abantu barambwira batirekera gukaraba barambwira batizamuka narazamutse nyine wa mudamu amereza ibijumba abantu barongera abansubiza ku igare barangendana kongeza mu nkambi rero banjejeje mu nkambi Baba damu bari babwiye babaga ngo nimumugeza mu nkambi muzamusigaho ngo nituhamusanga tuzamureberera cyangwa se tuzamuhuza nabi wabo hanyuma ngo twageze muri iyo nkambi babaga mukaso mukaso ntawe muri kumwe na papa wawe ntawe nta n'umuntu umwuzo mu muryango wawe uri muri ibyo bice nta none aho ngaho rero twarahageze muri iyo nkambi babagabo banshyira hasi bamaze kunshyira hasi barambwira ati noneho uguma hano mu nkambi hari igihe uzagira amahirwe ukabona bene wanyu babagabo barigendeye sinamenye inzira yabajyanye bagendana na rya gare bari bafite hanyuma muri iyo nkambi rero haje gushyira akanya gatoya burira yego bwije urabona uko abana baba bari nk'umwana wundi akaza akabegera atabazi nabo batamuzi narabegereye nyine ngo njye kuryama iruhande rwabo hanyuma nka mama wabo agahita mfata akankura kuri ba bana akanyigiza inyuma y'abantu bakuru n'abandi bakagenda bansunika baransunika mu nkambi nza kwicura ngeze nyine inyuma y'abandi bantu bose kubera ko habaga abantu begeranye utapfumuramo ngo ujyemo uryame naryamye inyuma y'abandi hanyuma buza gucya buracya abantu batangira kugenda bafata amaposho baza kugera igihe batangira kugera igihe none batangira guteka okay bateka je simbe mfite ahantu narya wajya nko kwegera nk'umuntu ufite abana ngurye kuri bya biryo by'abana akakubwira ati umuryango wanje bawandikiye ibiryo nago wenda bigize banyandikiraho iby'undi urengaho akakwima ukazongera ukimuka ukajya handi hanyuma byakuyobera ho babana bariri ibyo bamenye nibyo natoraguraga akaba ari ibyo ndya ibyo ngibyo cyangwa se hari nk'ukuntu bateka igitsimo niba babaga wenda bagihaze bakaza nko kukijugunya mu myanda cyo ngicyo nicyo natoraguraga nkarya mu nkambi rero nahamaze igihe kinini ariko nyuma yaho nari nabonana na mukadata nanone abantu batangira kujya bajya gusenya mu mashyamba yego ubwo mwari muri mu nkambi twari turi mu nkambi ariko noneho nk'uko umuntu yarambirwa yabona ukunda kuza ibiryo bihiye ukicara impande y'abana be hari hariho umudamu nyine nubwo wenda yatumaga ari dukeya ariko wari usigaye atuma noneho mwaza kongera mwajya gutoragura nyine n'ibindi kugira ngo buzima bukomeze cyangwa se ndebe ko mpaga hanyuma aho ngaho twaje kujyana nabo bana b'uwo mudamu gusenya kuko bageze igihe babaha utuntu tw'uduhema bashinga amahema muri ya mahema rero wa mudamu yageze igihe noneho niba yarangiriye muwe aza kumfata ajya ndarana n'abana be rya hema yashinze hanyuma noneho mu bwacya twajya gusenya niko kazi abana bakoraga tujya gusenya tugiye gusenya tuza kuvayo twikoreye inkwi harimo ingeri nyinshi abadamu abana n'abagabo tuza guhura n'abandi bantu b'abagabo mu nzira kuko hari mu ishyamba baradukusanya twese baratugendana nta muntu n'umwe basize ko bari bafite igitsuri kandi bari bafite n'inkoni nacyo rero wari ufite kuvuga niwe ufite imbaraga nyine barakubwiraga agiye imbere gusa ukajya imbere badushyize imbere hanyuma abana nyine dusigara inyuma imbere hajya abantu bakuru baratambuka barihuta tubona batugejeje ku ruzitiro rw'imiyenzi ahantu mu ntoki batwinjiza mu rugo abanyarwanda ni Tanzania bari ababitaga abanyambo yego bavuga igiswahili bavugaga ururimi utumva
hanyuma aho ngaho twaragiye batwereka ahantu dutura inkwi hanyuma batwerekana ahantu tugomba kwinjira ariko bangahe twara abana benshi abana bo mu mwambi bagiye gusenya baba ari benshi kuko twajyaga no guca ubwatsi tukagenda turi benshi hanyuma baratwinjije rero ariko mu kwinjira twebwe dusigara inyuma turi nk'abana babiri dutura nyuma nitwebwe twagiye nyuma no kwinjira twinjira yego mwo kwakinjira mu nzu umuryango winjiriye ugasanga hano n'urukuta nahandi hari umuryango wenda ngabantu baciyeho bagiye hasi noneho hari umukeka noneho umwana ati ageze mu muryango guca akinjira yumva induru y'abantu barimo bararirimo hasi munsi y'umukeka arahagarara nange nari ndi inyuma ye ndahagarara tuyoberwa nyine ibintu bibaye haruko ni ibintu bikubaho ugasanga umuntu udatekereza neza ukumva ngo ubwongo nago bukora hanyuma nayo twageze ubwoba wa mwana noneho we ansunika angaruza inyuma agira ngaceho yiruka ariko ntiyambwira impamvu hanyuma ariko nange ndongera ntega amatwi numva nyine urusaku rw'abantu twari turi kumwe kandi koko wanareba ugasanga nahandi hantu wenda ngo uvuge ngo bakomeje baragenda wakandagiraga ku mukeka ugateberamo mukeka ukongera ukitereka neza ku buryo utamenya ko hasi umukeka harimo ikinogo hanyuma rero aho ngaho twarakase njyewe na wa mwana turiruka ariko tukigera hanze mu mbuga nduhura n'umwe muri ba bagabo bari badushoreye azanya makoma afite n'umuhoro undi nawe afite icyuma twebwe rero twarirutse kora ko twari abana babagabo nago batwitayeho suko batatubonye baratubonye pe ko twararebanye amaso ku maso ajya kurambika amakoma ariko hagiye kuyarambika n'uwundi akubanuka asanga twarenze uruzitiro rw'iminyenzi twirutse none twebwe twirutse tukomeje inzira twafashe ishyamba dufata ishyamba uko abantu birutse nago twagendanye njyewe na wa mwana ntago nakubeshya ngo wenda aracyariho ntago mbizi hanyuma yakomeje kwe nanjye ngomeza ukwanjye maze kugera imbere ryari ishyamba rinini kuko bari baducishije ahantu utamenye ishyamba rinini umukenye ibiti byinshi naje kugera rero ahantu ndushye kwa kwiruka ndaruha nyine okay ndyamaho ngeze nicara aho ngaho buza no kunyiriraho mu gitondo rero ndi muri rya shyamba haje kuza umugore n'umugabo baje gusenya nabo umugore abwira umugabo ati mbonye umwana ndaramubwira atari hehe ati mbonye umwana uryamye hano hirya baraza nyine barambyutsa barantwara gusenya icyo nibuka barabiretse nago bigeze batwara inkwi barabiretse urumva umwana guhera nk'ejo utariye n'iryo joro waraye utariye waraye no mu mbeho nasaga nk'umuntu ngira ngo hari utitira kuko ntago no mu kugenda twagendaga twihuta hanyuma baranjyanye bangeza mu nkambi nabonaga ari amazu atangira inkambi nyine yegereye ishyamba banshakira igikoma bama n'ibyo kurya hanyuma bigeze nyuma bamaranye nk'iminsi wenda nabo nk'icyumweru baza kugenda noneho banzerereza mu nkambi banzerereza mu nkambi nk'uko umuntu yakurangisha hanyuma ngo banjerereje mu nkambi rero ntabwo nigeze nungukira kuri rwa rugo rwo wa mudamu wanyakire kuko ntabwo nari nzi izina rye gusa nabaga nzi ko umwana we yitwa makobwa cyangwa undi yitwa mahungu ari ibyo ngibyo bakambaza baturuwo kwanjye ni nduwo kwa mahungu nduwo kwa makobwa ibyo ngibyo mugihe barimo banzerereza mu nkambi kugira ngo nzabone wenda abantu dukubitana na mukadata tumaze gukubitana na mukadata mukadata nyakirana ubwuzu aranyishimira arababwira ati uyu mwana n'uwanjye aramubaza ati twakwemezwa n'iki ko ari uwawe baragenda nyine bageze mu nkambi abantu barabisobanura okay na data aravuga ati umwana n'uwanjye nsubira noneho mu muryango nsubira mu nkambi nsubira kuri papa na muka data hanyuma hashize iminsi mikeya aza nawe kunduma gusenya ariko tugendana nanone n'abandi bana n'ingeri nyinshi twaje kugera nanone mu cyaro mu ntoki haba hari umugore ariko abo bagabo twagendanye bakaba bajyaga guhinga mu byaro hari umugore baziranye umugore yari yarababwiye ngo muzanzane n'umwana abo bagabo rero kubera ko barebaga ubuzima mbayeho iwacu baje kugenda babwira wa mudamu bati uracyashaka umwana yari yarabatumye umwana mutoya wo kujya bafatira akana ko mu rugo hanyuma baramfasha nyine wa mudamu arangumana arumva hari mu ntoki wagiraga gutya wamanuka munsi y'urugo ugasanga ibitoki byarahiye inzara yaranyishe nyine ndavugana ahantu ho kuba nahangaha pe naha narahabaye rero
ndera wa mwana kuko ari cyo nari nshinzwe ari umukozi ushinzwe guteka ushinzwe guhinga nge nari nshinzwe kureba umwana kugumana nawe mu nzu nta bindi bintu nyine nari nshoboye hanyuma umugabo we rero yari umugabo w'umukire ufite tagisi mwesheshe tuzahoraga ziparitse ku irembo zikajya mu kazi kigoroba zikongera zikagaruka araza rero aramubwira ati dore umwana nazanye wo kugenderera umwana nyine ntago yavugaga ibintu by'ishomo umugabo nanubwo yavugaga ibintu numva uwo mugore niwe wari uzima ikinyarwanda mu gakeya nabo bakoze nyine baba bakubwiye ikintu tumvishije abo bakoze akaba ari bo ngombwa ko bari bukubwire bya bintu byo muri rwa rugo bavuze hanyuma muri urwo rugo nabayemo igihe kinini wa mugabo aza kubwira wa mudamu aramubwira ati njyewe ndashaka ko uyu mwana tumurye yego wa mugabo abwira umugore hanyuma umudamu aravuga ati se uyu mwana abantu bamunzaniye n'abanyarwanda kandi ni babakozi badukorera bahinga mu ntoki zacu yego nitumurya tuzavuga ko yagiye hehe se ko nababwiye ko abanyarwanda nibajya gutaha bazaza bagafata uyu mwana bakamucyura nibaza ko mumbaza bizagenda gute yego umugabo kubera ko yavugaga urundi rurimi nago nigize nitaho kumenya ibintu avuze hanyuma ikintu cyatumye mbimenya cyane uwo mudamu yakomeje guhura n'umubabaro komeza kugira gahinda babakozi baza kubimbwira kandi njye uwo mugabo yahisemo ko ari njye bagomba kurya muri urwo rugo nta wundi muntu ugomba kuribwa muri urwo rugo ari njyewe rero umudamu sinzi niba wenda nawe yararyaga inyama z'abantu kuko we wumvaga ibintu byo kurya abantu atabishyigikiye wumvaga bihungira kure uwo mugabo rero yaje kubwira uwo mudamu amuha icyemezo aramubwira ati imbere n'inyuma urajya urarana n'uriya mwana iba nyine kugufata ukajya urarana n'umwana wizaniye mu rugo ngo agukorere nkajya ndarana nawe bimara igihe kinini turarana kinini cyane mudamu icyo nibuka yajyaga akunda kurara arira hanyuma twaba twicaye nko mu ntebe gwaru rugo rukize kaba twicaye nko mu ntebe wa mugabo yaza yagera mu nzu yarazaga gahita afata nkuko watungura umuntu nyine ukamukubita umugero ukamushyungundura akarenga intebe akagwa hasi yaba ahetse umwana nago yabyitagaho yabaga muhora nyine ko yanze kwizima nyine yabaga ni nkaho yakamubwiye ati na n'ubu ushaka ko murya cyane hanyuma rero nyuma yaho wa mudamu yaje kujya mu masambu mu ntoki mu mirima hanyuma wa mugabo aba nago yagiye mu kazi yasigaye mu rugo hari hari ikigega cya sima kirimo amazi gifite icyugi urugi hejuru rw'umukara nk'uko wafata umupfundikizo w'ikiduramu ariko wari umupfundikizo munini kuko cyari ikigega kinini noneho baragufataga umupfundikizo bakawuhigika bakawigizayo bamara kuwigizayo ukanagamo akadomora ariko kambaye umugozi ukazamuramo amazi nta mwana muto rero wari wemerewe kuvoma ayo mazi hari hemerewe kuvomamo abantu bakuru gusa hanyuma wa mugabo we yaraje asunika mupfundikizo arangije ariko arampamagara ndasohoka sohoka maze kugera hanze arambwira ati vayo hano arandembuza yaratangiye kugenda nawe ibintu byo kuvuga ngo vayo hano yabimenya ukumva kakubwiye ijambo ugasa nk'uryumvishije hanyuma naragiye amfata ukuboko rwose anyegereza ku kigega neza ndani mu gihe agiye kunsunika ngo ngwe mu kigega neza numva n'umutima wagiye wagiye hari ukuntu umuntu agukorera nk'ikintu gasa nkaho wumva ikintu cy'igihu kiraje kiragukubise kumva umutima uragiye neza wa mukozi w'umukobwa ushinzwe guteka yarasohotse aje kudaha amazi mu kigega wa mugabo aramwikanga arongera amfata akaboko angarura inyuma hanyuma wa mugabo rero yahise yikatira ku irembo ariko umukozi aba yabibonye nyirabujaje arabimubwira aramubwira ati ariko nabonye databuja yaragiye gusunika gushyira amakobwa mu kigega yaragiye kumuruhamo nsohotse ngiye kudaha amazi aranyikanga arongera aramureka arongera asa nk'umusubiza hejuru ariko ni nk'uko umuntu yaba yagufashe rwose yatangiye yakumanuyemo neza haburagaho gato ni ya mana ikirengeye umuntu ni nk'imana mbega yari ikimfashe nk'ukuboko nawe we haburaga gato ngasoho arekure ngwe mu kigega niba yari bwongera agapfundikira bwo ntago mbizi hanyuma rero wa mudamu yamaze kubimenya ariko
niba yarabibajije umugabo wenda ibyo ntago mbizi gusa wa mukozi yarabimubwiye amubwira uko abibonye amubwira uko byagenze wa mudama ariko akomeza kugira umubabaro cyane akomeza kurira ariko mu gihe ari mu rugo agakomeza kumba hafi ku mwana yagendaga muhetse ubundi yaragendaga gasanga unyikurikije yego rero yarangayeho undi nakansiga agiye mu buryo rwaga hanyuma rero bwaracyeye abantu bari kuva gusenya abatuma kuri ba bagabo arababwira ati mubwirira abagabo bitwa gucya na gucya na gucya ko bashaka cyane kandi byihutirwa ba bagabo rero nabo baje kuza kuko barahazaga bakahakura ibitoki bakagenda bikura ibitoki baje nabo bihuta ntago bigize batinzamo abagabo barahageze bamaze kuhagera arababwira ati njyewe nta kindi nabatumirijeho namenye inkuru ko abanyarwanda bagiye gutaha bagasubira iwabo none rero nifuje ko uyu mwana mwamunsubiriza mu nkambi mukamusubiza benewe kugira ngo batazataha bakamusiga abagabo baramubwira bati se ubundi uyu mwana wamugumanye undi arababwira ati oya nago namugumana uyu ni umunyarwanda nataye wabo Rwanda yasaga nk'umuntu usa nk'udobeka ikiri mu kuntu gahita kubwira ati tahe wanyu tahe wanyu Rwanda hanyuma ba bagabo rero baje koko kunyura baranyura bansubiza kwa mukadata yego kwa mukadata nyine numva nyine ni kiboko kukubaza wabuze ute wasigaye ute wabaga hehe kandi na bintu narinzi gusobanura na bintu byinshi mbegana nifite mu mutwe wanje kuko warambazaga ijambo ngatekereza pe nkaburi ijambo na rimwe nagusubiza ngumva mu mutwe na kintu kirimo n'ikintu mbajije ngumva sinzi ikintu mbajije yego hanyuma nyuma yaho kwa mukadata narahabaye mama ni minsi nangira kujya njya gusenya ariko nyine najya gusenya bakama nk'abantu bakuru bazi ubwenge kugira ngo ntazongera kongera kubura aho ngaho rero twaje n'ubundi kongera kuhava turahava baravuga bati giye cyo gutaha cy'abanyarwanda kirageze tutararenga aho ngaho no muri uwo muryango umugabo ashaka ku kukurya wamaze mu gikingana gute uwo muryango ntago nakibuka igihe namazemo ntago wabyibuka ariko se wowe kwabonaga ko afite gahunda yo kukurya kandi ntabanze ko ntabwo kubana n'ikintu gishobora kuba cyamuhe mu gihe cyamugirira nabi kuki utigeze ufata igihe cyo guhunga nk'uko wahunze cyagiye mu cyamu icya mbere ntago nari kumenya ngo wenda aderese naturutsemo ni cyangwa sinzira nizi yego yego hari ahantu h'igipangu nago bajyaga batuma abana basohoka bari bafite abana babiri b'udukobwa n'uwo nguwo mutoya nareraga ariko kujya ku ishuri abo bana barabajyanaga rero nta mwana wari wemerewe gusohoka n'undi nago nari bubone uko nsohoka numva n'ubundi niyo nasohokaga najyanaga na mabuja mu masambu yes hanyuma rero uza kugira amahirwe usubira mu nkambi usura n'ababyeyi baraguhondagura birarangira hanyuma nyuma yaho baza kwemeza ngo dutahe turataha yego tugaruka mu Rwanda yego tumaze kugaruka mu Rwanda mukadata arikora arambwira ati noneho abanga ingata ingata nini ayibanga mu birere maze kuyibanga yambika umugozi noneho najyaga kuvoma nkagenda nikoreye ingata nambaye n'umugozi mu Rwanda twagarutse mu Rwanda muri Gatsibo rw'Imboko yego hanyuma n'ubundi najyaga kuvoma nkagenda nikoreye ingata ku mutwe n'umugozi umugozi wasobanuwe iki kugira ngo ninikorera akadomora nyine kwa kuguha akadomora udashoboye kugira ngo umugire mu Rwanda nako wikorera ingata nitakare nicyo ngicyo byari bisobanuye yego hanyuma aho ngaho twaramanukanye tugera ku iriba rya Rwamurisa turigezeho arambwira ati manuka mu iriba nyereka ahantu nzajya mvomera ndavoma ndakura nyereka naho kwikorerera anyereka ku nkombe y'iriba ku buryo wakikorera wadandabirana ugahita ugwamo hanyuma rero n'ubundi yarankoreye turazamuka yaramanje arambwira ati korere ndebe niba uzajya ugashobora naragaganyuje nyine nk'uko wamara igihe kinini urwana n'akadomora ariko nyine nza kugera igihe ndakazamura ku rutugu nkageza ku mutwe ku buryo umutwe wahengamaga kubera ko nambaye umugozi mu izosi yangata ntago yatakaraga hanyuma rero aho ngaho
naje kusubira kuvoma, maze gusubira kuvoma, haza kuza abana b'abashumba bashoye inka, barambwira bati gatsindwe. Ndakubwiye ngo uje wikorerera aho ngaho ndavuga ngo ni mama. Eh kuko namwitaga mama. Yego. Hanyuma bo baranyimura baterura kadomona nabo banwura nkanga banwana nkahara hakurya barambwira bati jya wikorera hano. Nabo bashyira hirya abo tegeko. Onyene numva itegeko ry'abashumba. Yego. Nkajya nikorera hahandi ariko mukadata agira amatsiko agira namakenga yego aratekereza impamvu nayo nagwa mwiriba kandi nikorera hejuru yiriba ni iyi arongera ramerekeza tugeze kwiriba imana nabwo igihe urugenza yego urongera unyerekeza kwikorera hahandi mukadata yakiretse yego ndongera bari nikorerera wene niba yaravuze ati uyu mwana guhe mwiriba byavuga ngo iki yego hanyuma nyine twarongiye turataha ntiyansunika mu iriba yego nanone zasubira kuvoma ndongera nanone ndimura njye handi bo babashomba banyeretse yego hanyuma mukadata agahora ashaka impamvu za buri munsi yego nago nje guhamura abantu ari abantu babera bamukasebeza pe cyane rwose akamubera nka nyina akamufata neza ibintu mbega byo kumuharanya kumukubita urutoto rwa buri munsi ntaba rufite mu mutima abantu nago bafite imitima imwe nago ariko bamukase babantu bose ari babi atazagira wenda umuntu uvuga ngo abantu bafite bamukase nabavuze nabi oya hari abantu beza imana yihereye imitima myiza kandi nuwo ngo yarafite umutima mwiza nuko yagiye ahindurwa n'abandi bagenzi be hanyuma rero aho ngaho data naramvaga kuvoma muka data akavuga ati yatinze agashyiraho impamvu ko natinze kandi nukuri aho twavomaga hari kure kuzamuka hejuru nyamatete uvanye amazi hasi uri umwana akadomora udashoboye ntushoboye gutura ngo uzikorere urumva ingendo ibihari ibiringaniye hanyuma agatera impamvu ngo natinze data yarazaga gafata ingufuri y'igare akankubitisha ingufuri y'igare cyangwa akajya nkubitisha umukobwa w'igare cyangwa akankubitisha ikibando gihura ibishyimbo ko natinze kuvoma hanyuma nyuma yaho yaba atabikoze gucya akankubitisha inkoni bita umukoma hanyuma y'izo nkoni inkoni nazibayemo igihe kinini ku buryo data yaritondaga yankubita bumwe nkagwa hasi nkahwera abantu bagahurura bakazategereza igihe nzazanza mu kirigihe nzahembukira abantu bavuga ati byarangiye ariko kubw'Imana nkongera mwaza kugaruka mu murongo nkongera nkagarura ubwenge nkongera nkahembuka nkaba muzima yego hanyuma nyuma y'izo nkoni haje kugera igihe noneho akajya nkubita data nkagera igihe nkazingama ngaba namara nk'amezi ane mu nzu nye nasohoka nabyimba umubiri wose umugongo ugasanga huzuyemo imirambo y'inkoni mwaba kugisasiro nyine nk'umuntu warwaye ubundi burwayi hanyuma wacu waje gutera inzoka yinjira yego ni ku muryango urabona ko abana batinya inzoka ibaze kuba narabashaka kubyuka ngo nsohoke nsohoke mve mu nzu kuko sinabashaka kugenda nagendaga nkambakamba narakomeje ndiryamira rero abantu baza guhura ari benshi baje kwica inzoka umudamu nibuka wahuruyemo bamwita Kineza atuye Rwimbogo mu kaje vuba umudamu niwe waje yinjira mu nzu asanga nararembye naratumbye narabyinze umubiri wose hose harabyinje niwe waneruye anzora inzoka yinjira yabaye nini igihe bya rusake sinzi niba wari wayibona yego aba ari inzoka nini ifite ibirokoroko bya rusake noneho kugira ngo yinjire mu nzu isange mu mwana nube wabasha gusohoka urumva ko biba bitoroshye yego hanyuma rero aho ngaho wa mubyeyi yarikoraga buri gitondo akaza kanshuhiriza amazi agashaka ibintu by'ibibonobono n'imitagara nibyo byatse nibuka akajya nkandisha ayo mazi na muntu wigize umvuza kandi data yaraho ka data nawe yarahari nago bigize bita wenda kuri zankoni ngo banshuhiriza amazi wenda be bankanda oya nago bigize babiri abo bandekeye aho ngaho ndibuka uwo mudamu ansohora nk'uko umuntu yagusohora aha kubyukije hagasigara inyo zivuye mu rubavu nari narabaye nk'umuntu waboze urubavu inyo zirahasigara ariko wa mudamu uko aje kunkanda kanzanira ibinini bya pereserine biriya bafungura udufu akajya nyanyagizamo amaze kunkanda hanyuma nyuma yaho nansa gukira nje gukira rero muka data yarikoze anuma kwa mwene nyina n'agasozi bita kukamarira agasozi kari hejuru rwa gitima niwo mwene nyina yari atuye amaze kuntumayo antumayo
mu kuvayo mvaye imbogo zateye imbogo zateye ngeze mu ishyamba nsanga abana bose baragiye inka buriye ibiti bakajya batera induru ngo imbogo zateye imbogo zateye kubera ko nari umwana sinamenye imbogo niki byateye ni ibiki nje narakomeje ngenda mu kayira manuka umusozi nyine bisanzwe ariko abandi buriye ibiti bamo baratera induru ku musozi hanyuma mbona nabantu nyine batangiye kwiruka bantu biruka ushoboye kujya mu nzagakinga utabishoboye wari uri mu murima ukabona arava mu murima ariruka buri wese ariruka sinabyitaho narakomeje ndamanuka nza kugera mu muhanda uva Rwimbogo kugira ngo ugere munsi y'umusozi wacu hanyuma aho ngaho narahageze maze kugera mu muhanda nakayira kamanukaga impande y'umukingo yambago no yamanutse hejuru y'umukingo igwa gucya mu muhanda igwa mu muhanda nkuko yagwa hano umwana w'imbogo hanyuma imbogo yajyaga gukata gucya ifite igitwa kinini yajya kugikatisha ngize inje cyangwa se wenda ikindi kure simbizi uko ari yabitekereje iyo mbogo umwana wayo nawe akitambika imbogo umwana akajya agira ngo barakomeje baragiye we na ya mbogo hanyuma imbogo yajya gukata umwana nawo ugatambuka uzi ngo barakomeje baragiye hanyuma ya mbogo yarahindukiza umutwe nareba mu maso yayo ngasanga ijisho rirasa n'amaraso neza amaso y'imbogo aba ari umutuku uteye ubwoba ku buryo n'umuntu uzi ubwenge wakwiruka ariko kwiruka ntabwo nigeze mbishobora nahagaze hamwe nubundi nsa nk'umuntu navuga ngo nasaga nk'umuntu utuzuye kuko iyo mba nsa nk'uwuzuye mba narirutse ariko ari ukwiruka ntabwo nigeze mbitekereza nta nibwo nigeze ntekereza guhunga hanyuma nagiye kubona mbona induru y'abantu benshi abagabo baje bakurikiye ya mbogo bamanutse nyine bamanutse umusozi baje bakurikiye imbogo yari yabasize bayikurikiye ngo bayice ba bagabo ufite ishoka cyangwa se ufite icumu n'ufite igiti yazaga n'ubundi akurikiye ya mbogo yahageri inyuma y'imbogo hagaze hejuru ya wa mukingo ntabwo bigize bamanuka hasi y'umukingo akazamura ishoka ngakubita ya mbogo yajya kubona akabona impande ya mbogo hahagaze umwana w'imbogo hahagaze n'umwana agatekereza akavuga ati buriya ninde kura iyi shoka nidakubita imbogo ikayihusha irakubita uriya mwana hanyuma wa muntu akaguma yumanye n'ishoka mu kirere nayimanure nanayirekure mbega nabo sinzi ikintu niba babaga barwaye paralize simbizi undi nawe yahagera uwize ubukiriye icumu rye yakomezaga nawe arifashe mu kiganza ntarirekure nawe akabona narirekura riri bumfate aho naho nahahagaze byibuza nk'iminota nka 30 kuko impamvu ngereranya nyuma y'abo bagabo haje kuza induru y'abagore abagore baje bafite ibidomora imbogo burayirukanwa n'induru urusaku baje bafite ibidomora batera ingoma bafite n'ibintu bitaga ibigereni ibigereni noneho baza bajegezamo ibintu bivuga ngo cengera icengera ariko bisakuza cyane bifite urusaku hanyuma rero ya mbogo yumvishe rwa rusaku nayo irasimbuka iva mu muhanda imanuka munsi y'umukingo manutse munsi y'umukingo abandi nabo noneho bayirukaho bayitiza umunindi ngiye nakomeje mpagaze hahandi hanyuma hepfo munsi y'umuhanda gucya hari burende burende rero yari hari umudamu we yari yinjiye mu nzu ariko mu kwinjira mu nzu yinjira mu nzu ataye umwana inyuma y'inzu umwana mutoya cyane hanyuma rero wa mwana yaje kuva inyuma ya burende akasageze gucya mu mbuga ya burende ahura na ya mbogo ikubita wa mwana niba yaramukubise ihembe izo nibyo ntasobanukiwe niba ari ururimi yamukojejeho gusa yakunda ye twagiye kubona tubona amara yo munda yarasohotse akora hasi na wa mwana agwa hasi arapfa hanyuma amaze gupfa abantu benshi birutse kuri ya mbogo abandi biruka begura wa mwana na wa mubyeyi nyine aza gusohoka atangirana n'urusaku arira rero kubera ko abantu bakomeje biruka cyane bo bari bazi ko hari izindi nyinshi buriya zateye babonaga inka ku musozi bakagira ngo bakumva ko harimo n'izindi mbogo kuko iyo mbogo yari imanutse ku musozi ivuye muri izo nka abantu bakomeje biruka rero nanjye nkomeza niruka muri ba bantu maze kwiruka muri ba bantu naje kugenda ngera Rwagitima ngera mu muhanda urumva kaburimbo yari nshyashya kuri njyewe nibwo nari nkandagiye muri kaburimbo hanyuma nza kubura aho nerekeza nza kubura ahantu mvuye naho ngiye kandi bwari bumaze gusa nk'ubugoroba
guca ngendera ku nyengero z'umuhanda muri Rwagitima na nyuma noragurwa n'umukobwa w'inzobe ukiri muto ariko utangiye gukura arambwira ati se mwana urajya he ndamubwira ni nago nzi yo ndi kujya arambwira ati noneho ngwino tujyane kandi wacu ariko ahangejeje ageza nawe ari umukozi atari iwabo twageze muri urwo rugo renyera bujarandeba yicaye banyinjiza no mu nzu ese cyo nibuka hari harimo sima ariko ciyo nka gatatu yaje kumbaza yararimo akubura ku irembo hari ahantu hamabuye arambaza ati ariko yemwa ko wakomeje uncaho umana kuzamuka urimo urajya he niwe muntu nabwiye namubwira nago mfite aho njya yego okay yaramfashe anjyana iwabo nari nararushye nari narabyimbye amaguru urumva ko aho kugenda noneho nari ngeze ahantu bisa nkaho binaniye yego mbega mbonye nk'ahantu wenda naturiza nkaryama baraye bangendesheje ngo barimo ngo baranyanzuza cyaje kugera nyuma rero bangarura muri rwa rugo ndaryama ako ndyama ntariye yego bukeye sanga nda ahantu batunzwe n'ibivuzo ariko basabye batagira icyo kurya nabo mbega batagira imibereho nabo n'urwo rugo natungukiyemo n'urwo rugo rwanyakiriye hanyuma urwo rugo rero narubayemo igihe kinini dutunzwe no gusaba ibivuzo by'ibigage bakaye tugasaba imbetezi hanyuma bwaba bukeye none bivuzo tutabibonye tukajya mu ntoki z'abantu gushakamo imboga za rwatsi imboga tukazizana tukazitogosa mu mazi nta munyu tukazirya hanyuma noneho imboga tuza gusa nk'abazisoromye mu ntoki z'abantu pe zishiramo tukajya dusoroma amababi y'amateke amababi y'amateke akaba ariyo turya amababi y'amateke yaba ashize uhagira amahirwe w'ubungu ubonye inguri z'amateke ni ukuri ugashima Imana hanyuma rero nyuma yaho byaje kugera aho ibintu bisa nk'ibitangiye kugenda rwose bishira kuko ngira ngo ngo nasambu nabo bagiraga ko twajyaga gusa nk'ababishakisha tubihumba mu ntoki z'abandi kandi urumva ko abaga ari kugenda wiyibye ko ntago mu rutoki rw'umuntu wabaga ugiyemo wamusabye uburenganzira hanyuma rero byaje kugera nyuma tukajya duteka amazi yonyine twamara kuyateka unyine akazamo agashyushye agatabura tukayita isosi kugira ngo ahinduke isosi rero tugashyiramo urusenda urusenda tubikora igihe kinini ku buryo wajyaga kwituma urusenda rukakurya mu kibuno kubera kururambirwa hanyuma aho ngaho byaje kugera nyuma noneho tukajya dufata inguri z'insina inguri z'insina tukaziteka twaziteka twumva nta sari irimo noneho tukigira inama yo kuzisatura cyangwa se tukajya no mu ntoki tugafatamo za nguri zitangiye kuma tukazisekura tukaziyungurura tukajya tuzikoramo ubugari bwo kurisha ya sosi y'amazi ariko nabwo ukumva ntasa inguri ni ukuri ntasa zifite ubugari bwabo ntasa riba ririmo ni ibintu urya bidafite gahunda ariko twapfaga kumira kugira ngo turebe ko mu nda hari icyajyamo hanyuma rero aho ngaho naje kuhaba igihe kinini haba igihe kinini cyane noneho munsi y'umuhanda hari hari ibishanga wabona nk'umuntu agiye gukura ibijumba ukamukurikira yamara ukamukurikira amara kumukurikira yamara gukura atashye za urabona uko umuntu agenda avunaho ibijumba hagenda hasigara inkondo none hari n'utundi tujumba dutoya tw'imizi bagenda banga nyine dutoya akabona ni dutoya atatujyana wajyanaga igitebukirwa muri uwo murimo w'igishanga ushaka inkondo ushaka twa tujumba reba kugira ngo uzagwize ibintu nyine urubujyane mu rugo mukazateka kugira ngo mu nda hagire ikigwiramo byabaga ari ibintu bigoye bikomeye aho ngaho rero twahabaye muri ubwo buzima bwishi dushakisha inkondo z'ibijumba tuza muri ubwo buzima tububamo igihe kinini naje kugera nyuma rero nzahaza kuza umuntu nyine biba ngombwa akambwira ati ngwino tujye kwibanira ndagenda ndahaba ariko nawe adafite ubuzima bwiza nari nagiye kugenda nkuramo nawe ubuzima bwe ubona ko bukaze bukanganye hanyuma aho ngaho narahabaye nsanga nyine ni ugukora bubyize nza kuhaba igihe kinini
baza no kundambirwa kw'abana babo bajyaga kwiga nanjye nza kubakurikira ntangira mu ishuri ndatangira mva mu wa mbere ukengera mu wa kabiri ngeze mu wa gatatu mu wa gatatu nza kugira haza kuboneka abantu kwa kundi abantu bimuka bimukira ku gasozi k'iwacu bimukiye ku gasozi k'iwacu aravuga ati ariko hari umwana ubahangaha uje uvuga amazina twasanze kuri umusozi hanyuma rero babantu byabaye ngombwa ko baza kumfata bansubiza kwa mukadata handirwa imbogo kwabitwaye iki basubijeyo nabaye nk'umwana nyine wishimiye kuba ngarutse mu muryango ndiko mukadata tukajyana nko mu isoko rwa gitima cyangwa kabarore akambwira ati buri yumaze gukura umaze kumenya ubwenge urashaka kuzanzungura kwa nguko yambwiraga maze gukura umaze kumenya ubwenge ya mitungo mbega irangiye mu ba mu mutwe noneho ndashaka ko nzakugurira umwenda mwiza nka kwica noneho ku buryo umuryango wanyu utazakeka kari nge wakwishye twaragendaga rero bakuva rwa gitima kugira ngo uzagere rw'imbogo ibintu byose yahashye byose natahaga mbyikoreye yahenga tugeze hafi y'urugo akabinura akabyikorera namaraga nk'isaha igikano kitari cyazamuka ahubwo nari mfite ubwoba nziko nzagira isosi ry'igipfindigiri kuko naragaganyuzaga ngo rizamuke nkumva byanze ku buryo najyaga kumva ngumva hari ibintu biri gutemba muno mu mutima bimeze nk'amazi bitembamo nk'ibintu by'ibiniga kumva nk'ibintu by'amazi biratemba uko nzamura ryazosi nkumva ibintu biratemba hanyuma mukadata rero yaje kwigira inama ariko n'ubundi ntabwo nari nagiye mfite gahunda yo kuhaguma nari nagiye mfite gahunda yo kuhareba nkongera nkisubirira hahandi nabaga mukadata rero yaje gufata umugore wa data wacu data wacu ubungubu yagiye Tanzania yagiye muri warwaye ryari kubwa imibereho n'ubuzima bubi inzara yarabishe ajya Uganda ajya gushaka imibereho aramubwira ati nyine bwo wenda yarabwiye inshuti ye aramubwira ati burya ndashaka makobwa kumwica ahubwo ati ye urenda kumwica burasura mwica uramuhora iki kureba ari umwana umaze kumenya ubwenge akaba yaraje kubasura ubwirwa n'iki katazasubira aho yabaga yego ati oya ndumva se apanga ibintu byo kuba yamushyira mu ishuri ngo yige nahanga hareke gusubira aho yabaga aramubwira ati subwo urateganya nko kuzamwica mu gihe kingana iki aramubwira ati nka nyuma y'ibyumweru bibiri ndaba nabirangije ari umwana yakomeje ncika ariko ubu ngubu ubwo ntabwo noneho nzamuhusha ntabwo azancika kandi nabwo bazigera babimenya ndibuka na nariyo nararwaye cyane cyane abaturage bo hanze bakaribo banzanira imiti bo hanze bakanzanira imiti bakaza bakayima nyine bagasiga nyinyweye niba nari ndwaye wende inzoka simbize naribwaga munda cyane nabo mbizi hanyuma rero nza gukira aho ngaho rero wa mudamu wa data wacu yaje kuncunga ngiye kuvoma arankurikira angejeje mu nzira arambwira ati yewe nti shaka ukuntu ariko nagezeyo data arwaye cyane asa nk'umuntu uba mu nzu yasohokaga aherekeje nk'umuntu waje kumusura uburyo asohokaga akajya agendera ku kibando arambwira ati shaka ukuntu wava muri ha rugo usubira aho wabaga ndikiriza aba arambwiye ntabwo najyaga ngira ibintu byo kubaza arambwira ati pefaniya yambwiye ko wamucitse uri umwana ntiyakwica wagize amahirwe ariko ubu ngubu imana imugaruye yarambwiye ngo noneho ntabwo uzamucika agiye kukwica pe birarangiye yapanze ko agiye kukwica arambwira ati rwose gerageza ushaka ukuntu wazashaka ukuntu wiyaranja uhave usubire aho wabagana ngo ubwenge ngo uzubi wanjye usubire aho wabaga wisubire aho wabaga naho niba wanze urapfuye nturaye ndabitekereza ibyo bintu ntiyakereza noneho n'amagambo yambwiraga tugiye mu isoko cyangwa tuvuyeyo akambwira ngo ndabizi uri ikigori kutatahase ngo ubibwire so kandi koko nta muntu n'umwe nigize mbwira ibintu mukadata yambwiye ntawe byamperagamo nyine nkapfundikira byaba ari byiza byaba bimbabaje narapfundikiraga nyine bikamperamo hanyuma rero aho ngaho mukadata haje kuza umugabo bitaga murokore wakurya za rwikiniro aje gusura data
noneho data ari yandayanda aramuherekeza na muka data nanje nca ku rubaraza ndarunguruka mbona barimo bararenga hirya umutima urambwira ngo genda umanure imyenda wiruke namanuye imyenda ndiruka ndagenda ndengera muri yanzu yo kwa data wacu hanyuma muka data na data baje birukanga bavuze induru umusozi wose urahurura aho ngaho nyamatete icyo kintu bacyumvishije nabo bakibuka ari abasaza ari abakecuru ari abantu bose barahurura baza kureba ahantu ngiye induru iravuga hanyuma wa mudamu we yahagaze ku irembo ntiyahava akajya gumatera induru avuga ngo nguriye aho yambutse rwa gihenera nguwo ni mumukurikire ni mumufate nagashashi k'icyatsi noneho hakurya hari umwana imana izi ubwenge hakurya hari umwana nawe yumvishije induru ariruka baravuga bati koko nuriyo ubundi ubwo mwanya bumvaga ngeza aho hakurya hanyuma rero barirutse baramanuka barakurikira bashyiraho n'abasore bariruka hanyuma ariko baza kugaruka wa mwana ntago bamufashe nawe nageze amahirwe nibamufata njyewe nguma mbundaraye aho ngaho mu nzu kwa data wacu buza kwira rero bwije data wacu na wa mugore we baramfashe baramperekeza baranzana muri rya joro nka saa munani nibwo twatsimbuye bangeza Kabarore bangejeje Kabarore rero butangiye gucya umugore wa data wacu arambwira ati noneho ngaho komeza ugende ariko data wacu wari yasubireyo mu nzira bavuga ngo ntaza guhura na data ataba yaje gushakisha nijoro nkaza guhura nawe baramerekeza bangejeje Kabarore baravuga ati ubungubu ntaho yagiye buraya byihoreye hanyuma rero nabaye naragenze urugendo runini nsa nk'ugeze rwa Kabarore kera Kabarore hari imodoka cyo nibuka zari imikara zarazaga zigaparika ku muhanda zikuriza abantu n'inkoni nyinshi ku ngufu waba uri umugabo uko waba uri kose aho naho nagiye naho narahacitse baraje batangira gukubita abagabo aha baravuga ngo ye mwana nawe ca hano anje bancisha hano ngo nurire mu modoka yego ni ya mama hanyuma abaye mukata nuko hanyuma aho ngaho kuri izo modoka ngeze rwimbo Kabarore naje gusanga umuntu umwe igiti gikaze bara batangiye gukubita abantu bikaze aho ngo baranankubise hanyuma umugabo umwe arambaza ngo warugiye hehe nkaba naraciye aho ngo Kabarore bavuga ngo kwa mama Sandirine uwo mugabo yahise yankubise inkoni nziza y'ibitugu arambaza ngo ubundi ugiye he ndamubwira ngo ngiye hano haruguru kwa mama Sandirine ntago nari nzi urugo rwari rwo ariko nibukaga ko ngo haruguru hari ahantu naciye bari guhamagara mama Sandirine hanyuma ni naho nakuye izina ryo kwitwa Sandirine hanyuma barandetse kugira ngo nyine ntakata bakaza kongera kungarura abandi narongiye koko nzambuka muri ako gahanda kuri ayo mazu narangiye uwo mugabo ngenda nyine ninjira mu gipangu ngenda nihamagaza Sandirine ngiye kubona mbona umwana w'umukobwa aranyitabye anyitabye ndamubeshya ngo ndashaka amazi yo kunywa arayama nyine ndanywa nza noneho guhindura undi muhanda sinaca muri wa muhanda uparitsemo za modoka yego naje gukomeza rero urugendo runini n'ubundi kugira ngo nzasubire manisha yego hanyuma nyikira aho ngaho wa mudamu niba wenda hari abantu baje kubwira muka data ko ari we wampishe sinzi ukuntu byagenze kugira ngo abimenye yari afite umukobwa w'inkumi bita The Band yego hanyuma rero muka data kwa kundendaga kunyica yahise yica wa mwana w'umukobwa noneho cyabibabwiye kwa kundi umuntu yagiye gushyingura nyine ku imbogora n'abashyingura nko ku masambu yego yaramubwiye kwa kundi nk'umudamu mugenzi wawe yaba guherekeje nyine wapfishije bavuye yo gushyingura haciye nk'iminsi ibiri aramubwira ngo se ora warababaye kubera ko The Band yapfuye ndaramubwira se ubwo urabona napfisha umwana w'inkumi simbabare
aramubwira ati subwo ubundi waruzi kuri butorotse makobwa ukamutorotsa akagenda kancika ukumva ko ngiye ntari bukwishyure aramubwira ati nuzirwe ushakisha nuzirwe unabaririza inge wishe de bande kandi nta kintu wankoraho n'icyo wabihinduraho hanyuma nyine baratongana bya bindi by'imijinya ariko nyine birarangira baranazirana nibongera kumvikana hanyuma rero muri iyo minsi haciyeho nk'iminsi mikeya na data arapfa bishwe n'iki yararwaye ntago nzi icyo yararwaye cyo nzi icyo nuko nagezeyo nkasanga nyine yararwaye amaze nk'igihe kinini arwaye hanyuma rero aho ngaho ubwo nahavuye narakomeje n'ubundi ngera hahandi manishya nabaga ndakomeza ndahaba igihe kinini igihe kinini turya gutyo muri ubwo buzima bushaririye hanyuma byaba byanze noneho twari tumaze gukura twigiye hejuru aragendaga no mu murima w'umuntu w'imyumbati ugategesa nk'igiti cy'umwumbati ukagihengeka ugakuraho nk'umwumbati umwe kawucamo ibicuka avuga ati nk'iki nzankirya mu gitondo kiki nacyo nkirya ku mugoroba hanyuma kwa kundi abantu bava ku ishuri bavuga ngo bagiye mu rugo kurya njye navaga ku ishuri ntekereza ahantu haba hari umurima w'ibijumba ngo njye kwibamo ikijumba kubera ko nabaganze ko ntacyo kurya nyine gihari mwaza gutaha nahekenye cya kijumba cyangwa se nahekenye wa mwumbati nkagenda nkaza kurenzaho amazi ubwo buzima tubamo igihe kinini tuza kugera igihe nyine dutangiye gukura dutangira dukora bubyizi bakorera ibiceri 200 300 kubagara cyangwa guhinga ntangira kugenda nyine nkiga nko mu cyumweru wenda nka kabiri numva umuntu yiga mu cyumweru kabiri nago yamenye ubwenge baba yatakaje amasomo cyangwa se bumwe wenda nkajyaho nk'ikigoroba hanyuma aho ngaho nahabaye igihe kinini muri ubwo buzima hanyuma tuza kujya gukora bubyizi duhuriramo n'umukecuru duhuriyemo nka kabiri cyangwa gatatu aratubaza ariko se mwe ba ubundi umwawe kuri mutoya uzahereka igihe ukora bubyizi uzakarenga ese ubu ubukorera amafaranga y'iki namubwira amafaranga yo nayabonye nguramo ikaramu zagura gasenkani nguramo ikaramu cyangwa nkaguramo ikayi gutyo hanyuma abaza n'uwo nguwo ngo aramubwira ati nyogokuru arashaje niyo mpamvu mba naje muri bubyizi we aramubaza aramubwira ati ngiye ntago niga hanyuma rero uwo mukecuru yakomeje aduhata ibibazo byinshi aratubaza nyine twumva ko aturembeje tugeze nyuma nyine natwe turamutinyuka turamubaza tuti se ubundi ko watubajije cyane watwijyaniye tukibanira mukecuru aratubwira ati burya nanjye nza muri bubyizi nasetse nanjye nacyo kurya ngira nta sambu ufite atubwira ngo ninzabamo irava irimo imyenge irava nawe iyo imvura yaguye arahagaze aravuga ati subwo murumva nabajyana nkazabamarira iki abarambaje ati wowe uvuka he namubwira ni mvuka murambi nari naragiye mbura nzi ko iwacu yitwa murambi ku imbogo arambwira ati subwo ko numva ari kure ubu zongera uhamenye ndamubwira nti simbizi arambwira ati si ubwo mama wawe ariho ndamubwira nta papa wawe se ndamubwira ntago mbizi hanyuma aratubwira ati si ubu mubona bizagenda bite muzabaho nta babyeyi nta aderese mufite nta cyerekezo ngo aramubwira ati ngewe n'ubwo ababyeyi bapfuye ariko ngewe mba kwa nyogokuru hanyuma aramubwira ati ariko nubwo mba kwa nyogokuru yarashaje aba mu nzu ntasohoka hanyuma aramubwira ati se basi ngiye ndabishimye mbana na nyogokuru ariko nk'uyu mwana ntiwamujyana ukamufasha ko wari umugira umubaza ko akunda gusiba ntiwamujyana ukamushyira mu rugo akaniga akaba iwawe yiyigira akajya abona n'icyo kurya mukecuru aramubwira ati nanjye ubuzima ndimo uragoye noneho turamubaza tuti se tubwire nta wundi muntu wabona watubera umubyeyi nicyo kintu twamubajije amara akanya atubwira ati si umuntu wababera umubyeyi mwamukura hehe ko iyo umuntu nyine yabyawe n'ababyeyi be baba ari abo ngabo umuntu mwabona wababera umubyeyi wawe
hageze nyuma hashize akanya turimo tubagara nyine bakomeje ibiganiro ko na wa mukobwa basaga nk'amamenyeranye ahubwo atari ko ndibutse umuntu wababera umubyeyi keretse mubonye ukuntu mwagera kwa perezida Kagame yego tamubaza tutse perezida Kagame abahehe mukobwa aramubwira ati njyewe umuntu njya mwumva bamuvuga yenda avuga n'ubwa mbere numvishije uwo muntu arongera adusubiriramo amazina atubwira ko kwa perezida atubwira ko turamutse tugezeyo mbega twabona imibereho nkanjye nabona uko niga ajya mbona amakayi n'amakaramu noneho ariko we aba yakomeje ku bintu by'umugabane cyane yego aravuga ati burya wanagezeyo yakubonera uburyo wabaho nkawe udafite ahuba yakubonera ahuba ntiyabura n'ikigo cy'impfubyi yagushyiramo ukabamo ukiga kandi ukarya ukareka kuba muri ubu buzima bwa bubyizi ukiri umwana tubita mu gutwi ariko uwo mukobwa aramubwira ati se ni hehe atubwira ati ni Kigali ni Kigali atubwira ati ni Kigali Kigali niho numva bavuga ko ari hataha wageze amahirwe ukagera Kigali buriya wamugeraho yego wenda sinzi buse umuntu Kigali buriya wayishakamo umuntu ugira ngo buruka mubonana ntabwo byoroshye wagenze n'amaguru ntabwo wamubona hanyuma rero twaramubaje tuti rero tubwire tubwire uko tuzagerayo tubwire rwose kumva tugeze amatsiko n'uwo mukobwa yese agera amatsiko yo kugerayo wenda nawe yumvaga nagerayo inda bazamufasha cyangwa se bagafasha na nyirakuru niwamenya yego hanyuma twagize amatsiko aratubwira ati ariko se ubwo wa mugani penda barangiye ariko Kigali ni nini atubwira ngo Kigali ni nini kuyigeramo ni byoroshye atubwira ngo kandi kwa perezida haba hari abasirikare ku irembo noneho rero mba ntinya n'abasirikare ariko nyine ko kubatinya nkigizayo nyine ari uko n'ikintu ugikura mu mutima kubera intumbero y'icyo ushaka ushaka kugeraho wa mukecuru rero yaje gutaha turamwibatanye na mukobwa turongera turahura ko hari mu ntoki yego ndamubwira rero ura mukecuru yatubwiye yuko tugomba gukorera amafaranga tukazagera n'amaguru hanyuma twazagera kuri kaburimbo tugatega imodoka y'i Kigali yego twonko yari yatubwiye ariko amafaranga se tuzayarunda gwire ryahari namubwira ejo narakoze n'uyu munsi nakoze nawe warakoze n'uyu munsi wakoze aya ngaza tugeza kwa Kagame yego hanyuma wa mukobwa arambwira ati rero nago twagenda nta mpamba niyo binakunda uwo mwanya twebwe twari guhita dufatira tukagenda tutitaye ngo turasa nabi wo ya nago byo byaturebaga hanyuma yarambwiye ati rero reka ntaye ni ndateka ibijumba tubipfunyike tubigira impamba hanyuma mu gitondo urubyuke n'umundi nk'umuntu wari ugiye mu kazi turaza duhurire nanone kuri uno murimo arambwiye ati ariko ntuzane ibyo ngibyo bagarana usa n'ibindi ujyana mu kiriziya hanyuma ndagiye ndaryamye nta muntu mbwiye gahunda yanjye gahunda twayujuje mupango nyine urimo uhita unarota wanagezeyo ukajya urota nyine kubera ibintu watekereje cyane uranabirota ukabirota ugenda ukanarota wagezeyo watangiye kurya pe watangiye kurya hanyuma wa mukobwa yaraje mu gitondo n'ibijumba yapfunyitse mu birere amaze kongeraho ahandi kuri wa murima turahahuriye dufashe nyine inzira y'umuhanda twaragiye umuhanda nibuka hantu twaciye santere twaciyemo ni Kageyo Kageyo twajyaga tujyanayo ziriya parafo za kera z'ibikorogoto twarazijyanaga nyine umutwaro wajyanye bakaguhanga 200 bumwe wenda ukaba wayarya ari ibidufu kera karangaga ku gikarayi nyine ushobora no kuba waranataga wana yamaze buriyo ziko wagiye gushakisha ubuzima hanyuma twarakomeje muri iyo santere tuza kuharenga twinjira mu misozi myinshi y'amashyamba uza kwira kubera ko njye nuye namenye kwira aho ngeze haba ku gihuru nkiryamira butwiriraho tukiri mu ishyamba amazu twayarenze
twaje rero kuryama ariko we asa nk'umuntu ugira ubwoba kubyo naricuraga ngasanga mbega ni nk'umurinzi wanjye ngasanga waricaye kuko we yari mukuru yaraza ubwenge asanga aricaye cye nkakomeza ngasinzira hanyuma n'undi bwacya tukongera tugakomeza twarakomeje rero rugendo rutubana rurerure bya bijumba nyine biza gushira twaca nko ku bantu batanditse nk'imineke cyangwa avoka tugatangira tukagurwa yatike dutangiye kugenda toyica mbega muri make twarakomeje rero tuza kugera ku rugo rwanyuma rwose ruri kuri kaburimbo urumva ko haburaga gatwa ngo dutege urumva nyine cyica amahirwe niwamenya aho gituruka yego twageze muri urwo rugo turaharara ariko tuharara sa nk'umuntu wabaye nk'umuntu byimbye amaguru nararushye nangiye gusa nk'umuntu narwahara yego nafashwe no kuribwa mu nda ndwaye n'umutwe hanyuma baramubaza bati se ye mukobwa wowe n'uyu mwana muragaye mukajya he gambere nyine yatwa twaragiye inama buriye nago twari babwiye yego tare twaragiye yego rero kumvamo nyuma baramubajije cyane bamwokeje igitutu aza kubivuga aravuga ati twajyaga kwa perezida ubu mu gihe kigali ati baratubwiye ngo ni Kigali ese mufite umuntu uzabajyana akabagezayo ntawe se muri Kigali hari umuntu muzimo ntawe mufite sa amafaranga muzategeje turayafite tuzategesha katugeza Kigali ne twari tunabize ko amatike ahagaze twari tubize niba zanatugeze ibyo nago nyine nago byaturebaga ko twebwe twumvaga dufite intumbero kandi tuzagerayo yego hanyuma rero ba bantu badushineje baramubaje ati z'ubwo wundi mugiye kumubwira iki mugiye gukora iki mujyanywe n'iki amukobwa arababwira ati tugiye kumusaba aho twaba nuko ngo kwe yababwiye abwitse ubwo ni nabahaho muba muzibana se mufite ababye tuti ntawo abantu baratubwira bati rero reka tubafashe Kigali ni nini yego nago wagenda utazaho umuntu atuye na n'umuntu uzagera ngo akuyobore ngo uzamenye ahantu atuye mushobora kuzagenda mugahura n'ibirara mugahura n'abandi bantu cyangwa se mukazanabura n'amatike yaba yanabageza I Kigali ahubwo inama twabaha nimusubire inyuma muzamushaka mwabipanze mutege mutiriwe mukora izi ngendo baravuga ati rebe nk'uyu mwana yaharwaye yakurembeyeho ubuse mwebwe muzabipange neza mushaka amatike mufatire mufata imodoka vizavi nabyo kugenda n'amaguru hanyuma mugende muvuga ko ariho mugiye yego mongera basonga amakano wa mudamu yatubwiye atubwira ngo kwirembo ryaho hari abashirikare nako batuma mwinjiramo haravuga ati cyambere ubwo muri abana naga abasirikare baharinda bazatuma mwinjiramo nimushaka rwose musubira inyuma ubwo rero nibwo baduteye ubwoba koko twihakanya bugabo ariko tugeze imbere nibutse abasirikare nibutse ko nawa mukecuru yabatubwiye ndamubwira ni burya rero kadusubira inyuma kadusubira inyuma dutahe dufata umwanzuro nawe arambwira ati rwose nanjye yego ndongera ngaruka nyine muri bwa buzima ugaruka muri bwa buzima bugoye icyo gihe warufite imyaka ingahe ufata icyemezo cyo kujya kwa perezida wa repubulika niba ubyibuka dore ko iyo umuntu ari mu buzima bugoye okay nani mfite wenda nk'imyaka nka 13 nka 13 gutyo uva ngo ibyo bintu byose byakubayeho ufite imyaka 13 na mbere aho kuko ibyo byose byakubayeho byanangiye mu myaka 13 kumanuka hasi nani urabona ko twagiyeyo ndi umwe ndi kuvuga yuko ibyo byose watubwiye ubuhamya bwawe bwose ari uguhera ku myaka 13 yego urumva ko ari ubuzima bukomeye ntekereza ko icyo ari igice cya mbere cy'ubuhamya bwawe ushobora kuzaduha igice cya kabiri inyuma yaho ariko muri ubwo buzima bwose wanyuzemo bukugoye gutyo ubona ubungubu urakuze umaze kumenya ubwenge niyo wanarije ubona ibyo agiye kubaho byose ubona byaraterwaga n'iki ubuzima bumeze gutyo ubona byaratewe n'iki byaterwaga n'uko nyine kuba udafite ahantu nyine uba nta muryango mbona ari icyo ngicyo cyabiteye kuko nyuma yaho ho kujya ku mubyeyi
ko bari batubwiye ngo ni umubyeyi ni buzatubera umubyeyi okay tuhabuze dusa nk'abantu nyine ducitse neje tugarutse nyuma naje kwinjira nyine mu buzima nguma muri bwa buzima bugoye ku buryo narifataga wenda nk'urugero niba nyagahanga uhazi kuzava nyagahanga ukagera rurenge nk'umwana akaba yaranyemereye ati njyewe ngiye gusoza wa gatandatu uzaze nidukora icya leta nzaguha uniform reba urugendo rwo kuva nagahanga ugera rurenge nagendaga n'amaguru urugendo runini nkagenda n'amaguru ngiye kwenda umwenda numva ko nari nambaye ubusa hanyuma nagerayo nk'umwana akambwira ati burya nabajije mama yanze ko yakanzu nzayiguha okay nkazongera nyine nk'ejo nkahindukira ngongera ngakora rwa rugendo n'amaguru nkaca hano zabimuri zangarama n'amaguru n'umwana ugenda mu muhanda hanyuma no ubuzima nabo bayemo igihe kinini kugira ngo nubundi ubone nk'icyo kwambara hakaba hari nk'abana wenda bafite uburyo bwo kubona ibyo bambara akakubwira ati njyewe mfite imyenda nataye ariko sinabona ukuntu nyiguha n'ubwo nabona n'ukuntu nyigusabira kandi ishaje ahubwo wowe uzaje use nk'umuntu uje kunsura wirirwa mu rugo mfashe gufura hanyuma tunayifuriremo ya myenda hanyuma nutaha muherekeze nyigushyirire mu kantu uyijyane hanyuma mama wanjye nakubona uyambaye nzajya mubwira ko nyine wahageze wayishimaho twari twarayitaye ukayifura ukayitwara nubwo buzima nyine buzima ntabwo bwanyoroheye bwarabukomeje bumbana kari burakomeza burasharira hanyuma dusubiye inyuma ku ntangiriro y'ubuhamya bwawe ari atubwiye ko mama wawe yapfuye bamuroze ese mwamenye umuntu wamuroze twaramumenye ni umudamu aracyariho hari icyo apfana se n'uwo papa yaje kuhita ashaka cyangwa uwo ngo waroze mama yahise ahazana mwene nyina aramuhashyingira ni ukuvuga ngo biba ngo mukaso abinimwe ni waroze mama wawe akamwica bivuze yuko babikoze babishaka bagambiriye yuko bahita bagushyingira wasanga barabishakaga cyangwa se wenda akabikora yagera nyuma akabona ko amushyingira ari ngombwa hanyuma tugarutseho inyuma ho gatoya bamaze ku babagabo bamaze kungeza mu nkambi naje nabonanye na mukadata hanyuma mukadata aza gusa nk'uwahukana hanyuma yahukanye data ntabwo yari ahari nk'uko umuntu yaba wenda yarageze mu nkambi akajya gupagasa biza kuba ngombwa ko najya ndara mu rundi rugo hari harimo umwana w'incuke baramuma ngo umwana tujye turarana hanyuma umudamu ageze nyuma wenda nari ngeze mu myaka nk'itandatu ageze nyuma abwira umugabo we aramubwira ngo uriya mwana nitumurira agakura kuko wenda we yari azi yuko wenda iwacu batazagaruka ngo bantware avuga ati nitumurira agakura uzamugira umugore baza kurwana bararwana nyinjoro bararwana pe induru ziravuga barwana nyine muri burende ku manywa rero amazi yarazaga nk'abana bakajya kuvoma bakuzuza nk'ibidobo hari ibidobo bagiye batanga hanyuma baje kurwana bagwana basatira ya ndobo ariko njyewe nsa nk'umuntu wakangutse hanyuma wa mwana kubera yari muto yarakomeje arasinzira baje gucubura indobo y'amazi amazi atumenekaho uwo twari turyamye hanyuma wa mwana arapfa wa mwana wabo ucya yapfuye niba yarishwe no kumira nyeri gusa bwarakeye bajya kumushyingura hanyuma ikindi nagiye gusenya ngiye gusenya ngendana n'abandi bana tugeze mu nkambi duca ahantu ku nkambi muri za burende nyine tuzigezemo hagati hanyuma umudamu atera induru kubera ko nari nsigaye inyuma atera induru aravuga ngo uwo mwana usigaye inyuma ni mumufate reba inkambi yose nawe igahurura ikagufata bantuza inkwi bangarura inyuma kwa wa mudamu inkambi yose yarankubise barankubise arababwira ngo ntwaye ishuri jipe banyambuye ubusa mu nkambi basanga nta shuri jipe mfite bahera byibuze ngereranyije nka saa tanu bageze nka saa munani bankubita haza kubyuka umukecuru ava muri burenda azagendera ku kibando ndabyibuka
aravuga ati uyu mwana igihe namwumviyemo umukobeta uwo mwenda yaba ufite nawe utange urimo zahabu hanyuma bakati nyuma igihe babereye umwenda barawubona nk'umwenda utuye ariko wakubiswe ni ukuri narakubiswe ntabwo wabyumva ariko narakubiswe bihagije bifatika ya nyuma yuko ubaye umuzi cyane umunsi wa none aracyariho cyangwa yapfuye muka data yamaze gupfa aza agurisha ya mitungo kubera ko yari amaze kumenya ko nkiriho aravuga ati buriya nagaruka wenda bene wo bashobora kuzemeza ko muha umugabane hanyuma yarabigurishije yimukira ahantu bitabimuri bayigaburire agezeyo nawe amazeyo nk'umwaka cyangwa ibiri arapfa nawe yarapfuye hanyuma ubuzima bumeze ubona bwara kugize ingaruka kugeza uyu munsi wa none cyangwa ingaruka ntago zabura kubera ko ndagufata umwanzuro wo gutambutsa ibi biganiro nabaga numva ari ibintu bimoramo mu mutima bimoramo bindwaniramo ku buryo ushobora no kunungura wenda umvugishije nkasa nk'aho mvuye ahantu kure cyangwa se nabyuka nka mu gitondo bitewe n'uko naraye muri iyo krize ari igihe mbyibuka ndyamye nka nijoro nkaba namara nk'amasaha nk'ane ndira nta kintu mbaye nta muntu umbwiye nabi gusa nkakanguka nkasanga ndimo ndarira kandi nkakomeza nkarira hanyuma rero iyo duhuye nko mu gitondo nashobora kumbwira ijambo singusubize neza kuko numva ko nyine ntago byigize byakugizeho ingaruka byanze ntago zabura hanyuma rero naje gufata umwanya mbitekerezaho nyine naba nagiye nko mu bantu nasa nk'ubabwiraho gatoya kuri ubwo buzima nkamara nk'amezi mbega nk'abiri numva mu mutwe hasa nk'ahantu habuhotse numva nisanzuye mu bantu ariko iyo byangarutsemo angenda mu bantu nyine nkumva ntabwo mbizeye nkumva ndabishisha hanyuma rero nasanze nyine gusa nk'aho mbisohora nasanze wenda byazagira ikintu byazagabanyaho niyo mpamvu yabinteye kuba nabutambutsa kugira ngo n'undi wese wawe wenda yaraciye nko mu buzima bubi bushobora kuba budasa n'ubwanjye bukaba wenda burenze ku bwanjye cyangwa se bukaba butana burenze ariko kugira ngo nawe niyumva ibyambayeho cyangwa se akumva inzira nagenzemo nawe akomere ku kimwe yuko nanjye numvishije ubuhamya bw'abandi numva nkomeye hanyuma uyu munsi wa none ugize amahirwe ugahura na perezida wa repubulika nk'uko wari umeze kera umva icyari kikujyanye n'ubundi wagikora nagikora pe nagikora wenda simbuze n'ibindi namubwira ariko ni rero ijambo wamubwira rigendanye n'icyo wamushakiraga cya gihe nakimubwira nari nkubaje nti ni rero ijambo wamubwira cyangwa ni ikihe cyifuzo wamuha kigendanye n'icyo cyifuzo wari ufite imyaka 13 kuko cyari kinjyanye rero kumusaba amakayi n'amakaramu n'inifomu naho kuba n'ubundi namusaba w'umugabane amusaba umugabane umugabane ke waho kuba wenda ashobora we yabiyungurura nk'umuntu mukuru buriya wakongera ukamusaba amakayi n'ikaramu cyangwa ya kubera ko wenda nk'igihe cyo kwiga cyarangiye cyarenze ubwo bavuga ngo wenda kwiga ntabwo birangira ariko nyine muri macya nyine ni umugabane amusaba umugabane yesi imana ishimwe cyane kuko yaduhaye kandi urumva wageze ku mubyeyi ntabwo wabura n'icyo umusaba yego niyo yaguhuga tura muri kigali wageze ngo yose amahirwe y'abakomeye cyane kuko nyine iyo wageze ku mwami uratona none se ko mfite amakuru y'uko abantu bose bemerewe kuba bajya kumureba wanyuze mu nzira zisabwa ku cyo utarajyayo kandi numva ari icyifuzo umaranye imyaka irenga 20 ntago nigize mbona uburyo gute se kandi ntacyo bisaba ntago mbizi ntacyo bisaba rwose ntabwo mbizi niba abantu bemerewe kugera rwose mu nzira zisabwa unyura mu nzira zisabwa uragenda ukanyura mu mudugudu ukazamuka ukajya ukandika ufite icyifuzo cyo kubana na perezida kandi barahura rwose
shobora kubisaba mu midugudu ariko nibana bikwemerere kubera ko batazi ikibazo cyawe usibye wowe wumvishije ikibazo cyanjye ariko waruzi ko hari umuntu ushobora kubwira ikibazo cyawe nagihe uburemere bitewe n'isi yakuriyemo n'umunezero yavukiyemo ukimwe yuko hari n'uwakumva ubuhamya akumva ni nk'ibintu biraho kimwe yuko hari n'undi wabwumva akabuha agaciro bitewe wenda n'abandi yabonye barushye cyangwa se bitewe nawe n'uburushyi yaciyemo ko bajya baca umugani ngo na naguhabunga umuruho ahubwo habunganye umuruho nibyo cyane kandi burya mutima w'imfubyo utanga umutwa musaza akomera imve muvandi akoze uko ari byo nibyo nukuri ariko we nturaye nturaza asanga ku mutima ziriho ziriho yes reka duve dusubi cyangwa ikiganiro ubwo ni igice cya mbere tuzacisha igice cya kabiri icyakora wanyuze mu buzima bukomeye cyane ku buryo imico yako mfite ubwoba bw'uko abana bawe nabo bashobora kuba bagira ingaruka zabyo ntabwo abana bawe bajya basoma ku ngaruka z'ubuzima wanyuzemo ngo umwana aba yagira ikibazo mukubite nk'uwenda kumwica kuko nawe bagukubitaga oya ubuzima naciyemo nta muntu nabwifuriza ubu abana ntujya ubakubita nk'uwenda kubica kuko nawe wakubitwaga ubu nta mwana ujya ubwira nawe baturaririra nde uragira ute kuburyo umwana ashobora kuba atari kubona mama wambyaye cyangwa baracyari batoya barateta rwose urabatetesha byiza byuzuye oya biraringaniye ntabwo babatetesha rwose urumva ko ni ibintu byo guteta ntabwo biri mu maraso nabonye ntayo mahirwe ntayo nyine natunze ariko nanone ntabwo wafata umwana ngo ujye kumufosinga mu mibabaro yawe kuko ntabwo ari wowe warayiguteye yego ariko nawe ayonkaho urihangana ariko nyine n'agatsuri ntabwo kabura yes nguyu rero Sandrine twemo tuganira urumva ko wanyuze mu nzira y'umusaraba ikomeye cyane umva wagiye ugezwa inkota kenshi ariko Imana irazi gutara ubanza utazapfa vuba rwose zarama niko nkeka zarama rwose ese uba wumva ugira ubwoba mu buzima bwawe hari igihe cyo gutera ubwoba kumva ugize nk'ubwoba bw'ikintu runaka ubwoba ntabwo bwabura ariko ntabwo ngira ubwoba cyane uzi nk'umuntu washize ubwoba rwose kubera ibintu wagiye unyuramo cyane kuko njya mpamya imana yagiye indeberera kera na n'ubu ngubu ntaho yagiye rero mba nzi ko iyo akoze imirimo ya kera igomba gukora niyubu niba yaragendaga igafata inama z'abantu b'umuryango ikazitatanya ntabwo yananirwa no gutatanya imigambi y'abana b'abantu irayitatanya uko byagenda kose reka dusubikira ngaha ikiganiro cy'uyu munsi ngira ngo ubutaha tuzaganiriza Sandrine atubwire uko yaje kwakira agakiza atubwire uko yaje kurambagizwa burya kenshi mu mukobwa ufite umutima umeze gutyo mbona kuri mu buzima bumeze gutyo ntabwo akunda no kugira inyama y'urukundo uzi abantu bajya mu nyama y'urukundo ngo niho ngo ntayo mfite ngo niho ngo narayitaye hari abantu bameze batyo ariko uzatubwira uburyo waje kugwa mu rukundo ukageza kuri rero kubaka urugo ukabyarana nukuri murakoze hanyuma nimero yanjye 0786692 6205 hanyuma wanyenera cyane mfite n'ubundi buhamya mfite aho nafungurije umugwaneza official hanyuma ndabwenguze nimero ni 0786692 6205 umugwaneza official Mana turagushimye turaguhimbaje kubw'imbabazi zawe
kubwo urukundo rwawe kubwo kugira neza kwawe ineza yawe itarondoreka watugiriye ukaturinda uhereye mu bwana ukatugezana n'izi saha turaguhimbaje kubera yuko watwemereye no kwicara kuri zaburi nshya tukavugiraho ibyo wakoze by'imirimo itangaje tukavugiraho kuboko kwawe kuko wagiye wiyerekana kenshi mu ntambara zigoranye nagiye nshamo ubana nanjye nkomeje kukwerekana abandi bafite intambara kugira ngo ubarengere kandi ubarwanirire mwereka n'izindi mpfubyi zisigaye inyuma kugira ngo nazo zisindagize uzihe gukura kandi zose uzihe kugubwa neza abantu bose bafite ibibazo mwami ndabakweretse kugira ngo ujye ugende babungabunga ubacungira umutekano mu izina rya Yesu Kristo kuko tutakwishingikirijeho na wundi twakwishingikirizaho kandi ijambo ryawe ryarambwiye ngo kwiringira Uwiteka n'ukuri niko kumwikomezaho dufashira tukwikomezaho muri byose mu izina rya Yesu Kristo Nazareti urakoze urakarama kuko byumvishije kandi witegwe kutugirira neza kandi natwe tugahamya tudashidikanya twizeye kuzabikora turabizi uzabikora rero ngakomeza ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti amen.